Yanongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Wowe wakanze subscribe nawe utarakanda subscribe, uyu niwo munsi wo gukanda subscribe, uyu niyo tariki yo gukanda subscribe, iki nicyo gihe cyawe cyaranditswe ngo ugomba kuba wakanda subscribe. Ndajya mu bwenge rero, kanda subscribe ubundi ujye ubasha gukurikirana ibintu byanjye cyangwa amakuru yanjye mba nkugezaho. Ndagira ngo nkubwire ngo rero uyu munsi noneho niyiziye, naje hano ndi kukwereka hano kuri screen yawe uri kuhabona moto. Izi ni moto uri kubona hano. Rero izi moto ubona ziri kugurishwa ku mafaranga makeya cyane. Izi ni moto ziri kugurishwa ku mafaranga make cyane, ku mafaranga make cyane. Rero wowe wabaye ushaka iyi moto cyangwa ukaba ushaka n'izindi nyinshi, kuko dufite moto nyinshi, hamagara kuri izo nomero ziri kuri screen yawe ubashe kuba waza tukwihere moto. Ndagira ngo nkubwire ngo rero guhera ku mafaranga 800,000 kuzamura kugeza kuri 2,500,000 turabasha kuba twaguha moto nziza kandi nshyashya. Dufitemo TVS 150 na TVS 125, moto y'ubwoko bwose washaka rwose turayifite kandi ku giciro gikeya cyane. Rero ubaye uyikeneye wadusanga aha ngaha ku Muhima, niho dukorera. Ubaye ukeneye rero iyo moto, hamagara kuri izo nomero arizo 0786048211, uze tukuhere moto nziza kandi ikomeye. Mubanguke tubihere moto, ni karibu.